wese reka twongere tubahe ikaze muri showbiz trending nkuko bisanzwe reka biba mse gute naramutse neza ziriya dance nabonye ari ukuntu babikora kubabikora gusa yajyanye gakora gute se ikirimba se biterwa n'ukuntu biterwa n'ukuntu wumva injyana nko kugitsirimba nyine hari abantu batasirimba kimwe Jesse reka tubahe ikaze nanone ikiganiro ni showbiz trend industry ku munsi wa gatatu itariki ya 30 ukwezi twagushyizeho akadomo uvuga ngo ejo ni umunsi wo kwibohora ejo ni umunsi wo kwibohora cyangwa kwibohora independent day I'm sorry amakonje ikindi nabyukaga nko muri primaire niho babitubazaga cyane katoza amatariki amatariki ukaba uyazi mu mutwe ariko ubu shame on me rwose kuba nari mbijijwe ari ukuntu biba kubera ukuntu byegeranye benshi bakunda kubyitira yes twizera rero ko ibintu ari fresh aho muherereye kandi naho bitameze neza wihangane ntabwo igihe cyose ntabwo ubuzima buba ari flat igihe hazamo ibibazo bisaba kuzamuka umanuka urumva rero ntabwo biba byoroshye niba bitameze neza nawe aho uri wihangane kandi wiragize imana kuko buriya niyo migenga wa byose hanyuma icya mbere cyo ni uko niba udukurikiye uri muzima uracyahumeka twifurije kubana natwe kandi tukifuriza kumera neza hari igihe nyine cyashobokaga ko ubu byari gucya utakiri hano ariko igihe udukurikiye nyine ubundi uracyameze neza reka ukomeze wishimire ubuzima hanyuma ku munsi w'ejo ku buryo uzayishimira biraterwa n'uyu munsi ukuri bukore nk'uko cut of the day y'umunsi washize w'ejo yatubwiraga yes hanyuma nk'uko bisanzwe nyine wari umaze kubivuga reka duhera kuri cut of the day nyuma ya cut of the day ubutumwa bwa chap chap hanyuma nyuma yaho tugahita dukomeza ku makuru agiye atandukanye uyu munsi tugufitiye MC Tino wikomye ishyirahamwe ry'abahanzi Tino dufitiye Kid Gaju hari umukunzi wacu watubaje amakuru ya Kid Gaju avuga Kid Gaju ameze ate ubu ngubu twamaze kumenya aho yari amaze iminsi ari cyangwa se ibyo yari arimo ntuze gucikwa hanyuma tukaba tubafitiye umwe mu ba DJ mu Rwanda abantu benshi bagiye bakomentinga ngo ibintu by'ishyari muze kutubwira ku bintu by'ishyari namwe niba mubona ari ishyari bagize Caspi ariko ubu ngubu turababwira umwanya ariho ubu ngubu uko byagenze mu marushanwa yari arimo yego reka duhere kuri cut of the day kapona tujyane kuri cut of the day yego cut of the day uyu munsi iragira iti difficulties in your life don't come to destroy you to help you realize your hidden potential. Difficulties in your life don't come to destroy you, but to help you realize your hidden potential. Yego, ugenekereje mu Kinyarwanda, niho kuvuga ngo bikugora cyangwa se biri ibintu bigoranye mu buzima bwawe. Ntabwo buri gihe biza bishaka kugusenya. Ego. Ntabwo buri gihe biza bigamije kugusubiza inyuma cyangwa kuguca intege. Ahubwo hari igihe biza kugira ngo bikwereke izindi mbaraga cyangwa ubundi bushobozi ufite muri wowe ntabwo buri gihe biza kugira ngo bize kugusenya ahubwo hari ibiza bigira ngo bigaragaze icyo ushoboye kurenza ibindi potential cyangwa se ibintu wifitemo imbere kugira ngo nawe wimenye uwo uri we yego hari ukuntu uba ufite imbaraga muri wowe cyangwa hari ikindi kintu ushoboye ariko kitarasohoka ngo kijye hanze rero ikibazo iyo kije uburyo byitwaramo nibwo uhita uvuga ati siko burya bya bintu nari mbishoboye siko burya bya bintu nabikoraga neza nawe ugasanga utari ubizi ko icyo kintu ushobora kugikora neza nk'uko wari ugikoze cyangwa ubwo bushobozi n'izo mbaraga ntabwo wari uzi ko nawe ubyifitemo aha rero nibyo ntabwo twagakwiye kwanga ibintu inzitizi mu buzima ibintu bigiye tugenda tugogana nabyo mu buzima kuko akenshi usanga biduha imbaraga cyangwa se bituma twisobanukirwa uwo turi we ibyo dushoboye ndetse n'ibyo tudashoboye ukamenya ibindi rero wari ufite muri wowe indani ariko utari uzi kuko nta handi wari kubikoresha rero turabifuriza namwe
kuguma gutwaza gitwari kuko ibintu byose uhita umanika amaboko ahubwo ushaka uburyo bwose bushoboka ubwo ufite kugira ngo wikure muri ibyo bintu hanyuma nibwo uzamenya ibyo ushoboye kurusha ibindi yego n'ubundi bushobozi wifitemo iyo niyo quote of the day y'uyu munsi hanyuma yego ku butumwa bwa chap chap utumwe bwa chap chap ndahera ku mukunzi wacu uri Musanze witwa Ganza ndizera abadukurikiye ameze neza natwe turamubwira tuti uri umuntu wacu w'imbere hanyuma ku butumwa bwa chap chap uyu nguyu ati bonjour des amis turabakunda noneho Bujumbura hahiye agira inkuru ati unyuzeho wese wumva ngo ni wanzonze ahantu hose niyo ndirimbo ivuga noneho kuba yakoze ele n'ikindi kirongo wari uzi ko Oleg ari we murundi wa mbere ukorewe na Element Gonzonze yandirimbo Oleg yakoranye na indirimbo iratwika ati hello Ivan na Jacobine mwaramutse neza narimba kumbuye ni Florence batsinda Florence ariko wari waragiye Konzi neza kujyohereza n'ubutumwa mbere y'ikiganiro wari waragiye he? Tumwite Fofo. Ati ni Clementine ndabasuhuje Nyamagabe mu murenge wa Kaduha turabakurikiye asantana. Ubundi butumwa bwa nyuma ati morning Ivana Jacob mwaduhamagariye Slim Blip mutubwira amakuru ye thanks ni sa mu Nyamata. Nizera ko n'ubushize yari yabitubwiye ku munsi w'ejo. Slim Blip twamwemereye ko turi ku nabwo nonese urumva twese tumuhamagara sana na bona ariko dufite ibindi rega dufite ibindi turi bukugezeho ntabwo uri burambirwe wowe ntujye kure ubwo niba ari n'utundi wari ugiye gukora ariko dushobora kuba dutegerejeho cyane ko ubungubu abanyeshuri bari mu rugo yego reka bari cyo duheraho abiga bataha ntabwo bigeze bajya ku ishuri oya bizatangira ejo ariko hari abo twahuye bari gutaha ya yesu ariko urumva mu gitondo nza kukazara abanyeshuri nabonaga bari gusubira iwabo byose birashoboka reka bari cyo duheraho ko ku munsi w'ejo amabwiriza mashya ajyanye no kwirinda icyorezo cya covid yagiye hanze nyaboneka nahacu twese ni urugamba turiho twese si abanyarwanda gusa cyangwa u Rwanda gusa n'isi yose muri rusange duhanganye na covid rero nahawe nawe wumve ko ufitemo uruhare rwo kugira ngo iki cyorezo kitakugeraho cyangwa kitagera ku muntu muri kumwe aho hafi yawe kwirinda rero reka tubigire ibyacu twubahirize amabwiriza ubu samoya yari imaze arabanogega bintu samoya none ibintu byagiye kuri saa kumi n'ebyiri ibintu ntabwo biribuze koroha ariko biraza koroha ntitubifatanyamo cyane ko ubushize bari bavuze ko iyi samoya tuzabimenyeshwa ingamba nyuma y'ibyumweru bibiri hashize icyumweru kimwe bahise batubwira ibindi ni uko bari kubona umuvuduko rero natwe tugomba gukaza umurego kuko turamutse niko mbitekereza leta n'umubyeyi turamutse twitwaye neza abantu bakagabanuka icyumweru kimwe tubavuga ati noneho subire saa yine n'uduclub dukore n'amasho rero dufatanye kugira ngo dukomeze nyine turebe ko ibintu byavaho natwe tukosubira mu buzima busanzwe yes hanyuma tuvuye kuri icyo ngicyo ku munsi w'ejo tumaze iminsi tubabwira ko Ish Kevin umuraperi Ish Kevin yatawe muri yombi ari gukurikiranwaho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge ku munsi w'ejo ku mugoroba umuhanzi akaba n'umunyamakuru witwa MC Tino akaba na MC akaba na MC mushyushya rugamba MC Tino yifatiye ku gakano ishyirahamwe ry'abahanzi aravuga ati rwose ibi bintu ntabwo byumvikana iri shyirahamwe rimaze iki ati iri shyirahamwe nimba umuhanzi afungwa mukagenda mukicishikira ntimugire icyo muvuga tigishyirahamwe kweri rimaze iki nyatare ubundi ati reka mbaze nka asosiyasiyo y'abahanzi imaze iki niko yapostinze ati kuki mwumva umuhanzi afunzwe mukigira nk'aho ntacyo
nta cyabaye mwana atashyiraho hashtag ati free is Kevin. Kevin kapona adufashe ubwo butumwa agutwereke kugira ngo abantu bose babusome no butumwa yanyujije ku rukuta rwe rwa WhatsApp bizwi nka stati ishyire kuri stati ya WhatsApp rwose wumva ari kuvuga ati reka mbaze mugoroba rwose nk'ihuriro ry'abahanzi rimaze iki kuki mwumva umuhanzi afunzwe mukigira nk'aho nta cyabaye mwana free is Kevin arangije ahita yongera kabiri niyo yansekeje aka kabiri ntabwo koroshye kapu twereke ako kandi ka kabiri yahise avuga ati ndabizi umunsi umwe asosiyasiyo y'abahanzi zandika ivuga ngo RIP MCT no ntimuzabyandike pe tujye ntimuzabyandike mubwira ngo RIP ngo ibiki wapi tujye ntimuzabyandike nimba umuhanzi afungwa mukicecekera sasa ibi reka tubigarukeho twibaza ngo kubera iki yikomye iri huriro ry'abahanzi rifitanye iniki kibahuza ni kwifunga n'ifungwa rya Ishkevin kwanza aregwa iki cyangwa se afungiwe iki gukoresha ibiyobyabwenge iri huriro ry'abahanzi riraza gufasha icy'umuhanzi riramurekura cyangwa se rirajya kumufunguza kubera ko niba byamuhamye ntabwo mbizi sinzi nkeka ko ibi ngibi bishobora kuba hari undi mubano utameze neza wa MCT no n'irishyirahamwe ako ntabwo ntekereza ko rwose yagakwiye kubifatira ku gakanu akavuga ngo ni ngo free ish Kevin ikindi agahita avuga ati njya arimo nimba ibintu byari ngo gasosiyasiyo urumva tujuwe asosiyasiyo ntanubwo avuze abantu bafashe ish Kevin abamufite ntago we aravuga ati asosiyasiyo icya mbere cyo iyo umuntu aregwa icyaha gifitiwe n'ibimenyetso kuko byanze bikunze bifite ibimenyetso kuko abandi bari bari kumwe ibimenyetso bitagaragaye barabarekuye barataha Kevin we yasigaye kubera ko icyaha aregwa hari ibimenyetso bimuhama sibyo rero ntabwo ntekereza ko ishyirahamwe ry'abahanzi ariryo ryagakwiye kuintervena ngo murekure ishi Kevin ahangaha njyewe ntabwo ndi bujye ku ruhande rumwe cyangwa urundi biraterwa n'icyo MCT no ari butubwire ushobora gusanga hari abandi bahanzi bafungwa asosiyasiyo ikabafunguza wenda bakaba banze gufunguza ishi Kevin nase kuki yazanye tekereza ku gakloze ka asosiyasiyo ntabwo ishi Kevin najya gufatwa cyangwa se ibyo yahowe hari aho byari bihuriye na asosiyasiyo byari biri ku giti cye kuko niwe bapimye niwe bafite yari mpamvu yazanye amasosiyasiyo iyo kuroze nawe no kuyitondera ikindi kintu hano nibaza ese MCT no we aba muri iyo asosiyasiyo ishi Kevin se we ayibamo ahubwo byibuze reka nkwereke ikintu numva wenda asosiyasiyo ya bishoboka asosiyasiyo yabufasha sibyo ni nko kuvuga ngo kubera ko uriya ari umunyamuryango wacu asanzwe wenda atanga imisanzu n'iki reka tumufashe kubona umwunganira mu mategeko wenda bakaba bamwishyurira umuwavoka ariko sintekereza ko turi kwibaza ushobora gusanga bitandukanye nk'ukuri we afite reka ku murongo wa telefone tuvugishe MCT no atubwire impamvu yumva ko asosiyasiyo igomba kujya gufunguza ishi Kevin kuko ntabwo bisanzwe ntabwo turumva undi muhanzi wenda asosiyasiyo yafunguje ariko wasanga binabaho ku murongo wa telefone turi kumwe na MCT no tino waramutse neza yego nitwa Ivan ndi kumwe na mugenzi wanjye Jacobin turi mu kiganiro show busy trend kuri BTN TV yego ariko ndi kumva uri kuvuga ukuntu ni amagripe ewana wihangane tanga wizi hafi tino impamvu tuguhamagaye ku mugoroba twagiye kubona tubona ebana wanditse ibintu bikakaye cyane uravuga ati
association y'abahanzi imaze iki ko nta kintu iri kuvuga ku ifunga rya Ish Kevin. Wifuzaga ko association ubundi ivuga iki kwanza Tino? Ariko n'ibintu byatutse cyakanaje kuri Kuri sitasiyo yanjye kandi bawe byanditse nuko ndabamo bayobozi y'association bari basketball nawe njyango bawe bawe byanditse njyewe guhera kuri Kevin Kade ba David n'abandi n'abandi bagiye pe n'abandi bose bagiye bafunga ariko niba ari association koko cyose n'ibidahari byakubabaje birumvikana. Hanyuma Tino, na impamvu wavuze association kandi ari ikibazo kiri personal kuri Ish Kevin, ari we wafatiwe mu cyaha, nka association yamarira iki Ish Kevin usibye kujya kumusura kubivuga kumwihanganisha? Ese ubu Ish Kevin wenda cyangwa nabo bahandi babo bahanzi bandi bagiye bafungwa babaye batari muri association, akaba ariyo mpamvu wenda association iceceka ikabihorera kubera ko wenda batayibarizwa. Muri ibi bibazo hasanzwe guhura nabyo, nibwo bakaba bahaguruka
yibaze impamvu abasaza batanayirimo ibi byose birimo abayirimo ibafashije yo ndabizi ajya porosa irimo noneho bamufashije iki kandi umva ngo tuzajya tureka ibintu by'uburya Jehova muri showbiz man abinda wiza tufasiye urumva ishakaga ko indirimbo bigenda icuranga urumva nta muntu urama no kuri album yanjye nandi kintu urana postinze man nta kintu basobanukira man Dino ni ukuri turumva byakubabaje kandi ibintu uvuga ni ukubwira niyo mpamvu na leta ifata abahanzi nawe urumva turi nasiyonari asosiyasiyo ubwayo yuri asosiyasiyo y'abahanzi uyirimo utayirimo ugomba kumufasha kugira ngo nemere kuravuga ati abantu asosiyasiyo ya BTN niyo yanyishyuriye noya yanyishyuriye umwavoka niyo mpamvu ejo bundi nkahita no muruza nazara n'abandi bose bagaragaye muze asosiyasiyo niyo yadukuje bose yakaza ariko tuzajyaho ntacyo bakora amaso Tino komeza ugire ibihe byiza kandi twifurize gukira manjine thank you very much but BTN thank you man uba mbabwiza ukuri man wowe na sister wanjye wo nguruva ukore iyo mugomba gukora neza you understand thank you so much ndabakunda cyane man kubera kuri bos mwese tiyo yes urakoze cyane Tino natwe turagukunda ndabaje mu kindimi mu giye man maske staff man bo yo sawa sawa Tino ngayo nguko hano hari ikintu cyo kwibazwa byabindi nyine tuba tutateguye ibyo tuvuga ngo buri munsi turaza tukavuga ariko ugasanga hari abantu mutari kubyumva neza ibyo tuvuga ariko nyamara hari igihe ibyo tuvuga hari abandi baba bafite ibirenze n'ibyo bavuga bakaduha ibitekerezo uri kubona Iva niba hariho asosiyasiyo ni iki niba umuntu adashobora gushyira hanze album ngo bamufashe bayi promotinge iyo asosiyasiyo ni iki ibintu Tino avuze ibintu tinavuze nibyo nanjye nari nabanje kukubwira ndakubwira nti numvaga asosiyasiyo nubwo Kevin ari mu kibazo kiri person ariko nka asosiyasiyo ishinzwe abahanzi yagakwiye kuba byibuze ariyo itanga update ku kibazo cya Kevin wenda bakavuga ati umuhanzi kanaka nkuko yarabivuze akavuga ati umuhanzi kanaka yafitawe muri yombi gutya na gutya wenda twamufashije kubona umuvu niyo batamwishyura yose ariko wenda bakagira icyo yakabaye ariyo address nkuko tuzaremenya umuhanzi wo muri Kina Music cyangwa se muri The Man cyangwa hehe aho hose ntabwo duhita tuvuga ngo umuhanzi kanaka ngo twibagirwe rebo arimo iyo igize ikimumariye niba ari association bagakwiye gufatanya nyine birenze ibyo kwitwa association gusa kugeza ubu nta nubwo tuzi abantu bari munsi y'ibyuyiyoboye n'undi nyine abantu bangahe ariko ugasanga mu Rwanda dufite abahanzi benshi sinzi niba abo bandi atari abahanzi twagerageje gushaka abayobozi b'iyi asosiyasiyo y'abanyamuziki ikuriwe na Intore Tuyisenge abahanzi n'abanyamuziki ariko bose se abahanzi se n'abanyamuziki bose se kimwe abo mu buhanzi barimo benshi ubwo kubwo abahanzi n'abanyamuziki nuko hano twari turi kuri side wenda y'abanyamuziki kuko nibo bamaze kugaragarwaho kese nyinshi n'izo gufungwa urumva byaravuzwe cyane baranivugira yego iki twagerageje gushaka abayobozi bo muri iyi federasiyo mbari federasiyo asosiyasiyo ariko twabuze Tuyisenge telefone ye ntayiriho nimero ze mfite zose nta nimwe iri gucamo nyuma ya Tuyisenge nta wundi muyobozi nzi naho ndi muyobozi nzi muri iri shyirahamwe wavuga ngo byibuze wabaza uyu nguyu akaba ari uguha amakuru iyo ni weakness nanone kandi akandi kantu Tino yasorejeho yavuzemo yavuze ati ni iki kizanyatira kujya muri asosiyasiyo mbaye ntanayirimo ni iki gikorwa mukora mukorera n'abarimo
kishobora gutuma nanjye nifuza kuba muri iyo association. Mu ndakubwiza ukuri byibuze bifashe bakajya gusura Ishkevi. Kumusura gusa. Yazavamo hariya urabize umuhanzi wese yafunzwe yasohotse asohoka ashimira abamugize. Abamusuye abamufashije. Byanze bikunze muba yashimira yavugamo na association. Icyo gihe association imwegereye ikamubwira iti turagukeneye ntabwo yabyanga. Tuvuze ngo association niba byarabaye ni byaha byiwe biri personal ibyaregwa akamubwira ati rero Ish Kevin gutya na gutya niba warafashwe ku bimogi cyangwa se ku bindi biyobyabwenge jya witwara gutya. Tumere gutya abanyarwanda badukeneye gutya agire n'inama ntabwo tuvuze ngo nibindi inama association niyo yagakwiye kuba iri kubafasha iberekera uburyo bakushaka gucuruza umuziki wabo none muri ibi bihe hari nta bitaramo bihari ntaki niyo association niko kagakwiye kuba ari akazi kayo kubereka bati amahugurwa uburyo mushobora kuba muri gucuruza umuziki babona naye amafaranga bakabona uko bayatanga haboneka naye amafaranga bakabona uko bayatanga ariko ukabona batubaza kubera ko nta murongo navuga bifite niyo mpamvu ibibazo byongera bikaza bikagaruka still n'ubundi ugasanga ya association cyarya shyira ryahuriro ry'abahanzi nta kintu uri ku intervena ku bahanzi turakomeza gushaka abayobozi birishyira hamwe abahanzi bamaze no kubidusaba inshuro nyinshi batubwira bati ubundi mwaduhamagaye tugahura n'abo bayobozi biryo shyira hamwe muvuga tukababaza icyo batumariye Bobi cyo bumva n'abatarimo icyo bazatumarira n'iki icyo bazabamarira n'iki cyatuma barizamo turabikoraho mu minsi iri imbere turaza gushaka ubuyobozi bw'irishyira hamwe tubahuriza hamwe n'abahanzi ubundi turebe uko bimeze yes tuvuye kuri iyo nkuru ka dukomereze ku yindi nkuru umwe mu bakunzi bacu mu cyumweru gishize ni mu cyumweru gishize yego ni mu cyumweru yadusabye amakuru ya Kid Gaju yego atubaza ati Kid Gaju ari hehe kuri ubu ngubu amakuru ahari nuko uyu musore yaramaze iminsi ari mu maboko y'inzego zishinzwe umutekano buriya n'umutekano cyazo ubutabera inzego z'ubutabera kubera ko yari yaratawe muri yombi akurikiranyweho icyaha cyo gucuruza abakobwa ndetse n'ubwinjiracyaha ku cyaha cyo gufata ku ngufu umwe mu bakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda ubwinjiracyaha ubwo ni 2021 ubwinjiracyaha ntabwo ndi umuhanga cyane mu mategeko ariko ntekereza ko ari kwa kundi ushobora gusanga umuntu agiye nko gukora ikintu nawe nyine ukamufasha n'ubwinjiracyaha n'ubufatanyacyaha ubwinjiracyaha katubihariye ba nyirabyo abize amategeko nibo babizi cyane kuturusha tutaza gushinduka turi gutera ibuye ku karere yes rero ku itariki ya 24 z'uku kwezi nyine nibwo Kid Gaju yagejejwe imbere y'urukiko ubwo ni ku wa kane w'icyumweru gishize nibwo yitabye urukiko atangira kuburanishwa ku cyaha nako ku kijyanye n'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo yego hanyuma ku munsi w'ejo ku wa kabiri ku itariki ya 29 nibwo urukiko rwafashe umwanzuro yuko agomba kurekurwa by'agateganyo mu byaha ashinjwa yaregwaga hiyongeragaho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge kubera ko mu bizami ngo bakoreye yakoreshejwe byagaragaye ko yakoresheje ibiyobyabwenge ariko yanditse 90 iracyari myenda yanditse 90 ntiyatari Kid Gaju yarekuwe ariko azakomeza gukurikiranwa ari hanze ndetse by'umwihariko akaba agiye gukomeza gukurikiranwa ku cyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge icyo gucuruza abantu no gufata ku ngufu ntabwo yabikuweho yabihanaguweho n'urukiko ahubwo agiye gukurikiranwa ku cyo gukoresha ibiyobyabwenge man gukoresha ibiyobyabwenge bigiye kumara abahanzi
ikintu cyo gukoresha ibiyobyabwenge buriya kiri mu rubyiruko rwose ntabwo twavuga ngo ni mu bahanzi gusa abahanzi nibo tumenye cyane kuko nyine ni public figures kubera ko bari public figure urumva kuko nimba Jay Polly arimo sari kwihera abantu shose Kevin arimo Kid Gaju nawe buriya nuko yagize navuga amahirwe bakamurekura ubu ariko ari gukurikiranwa agiye gukurikiranwa kuri icyo cyaha still urumva ko ni ibintu bimaze gufata indi ntera nyaboneka ntabwo biba byoroshye ngaye nguko rero Kid Gaju ubu ari free yarekuwe tuzakomeza gushaka andi makuru ye nibidukundira interview ye nawe turaza kuyishaka kugira ngo agire ibyo atubwira hanyuma inkuru tugiye gusorezaho twihuse ni amarushanwa twe twababwiye n'ubundi yari n'abadj aho DJ Caspi ariwe wari waserukiye u Rwanda akagera kuri final ejo Ejo nibwo yari yabitangaje. Ejo ni nabwo finali yabaye ejo ku 29. Yari yatangaje ko yageze kuri finali nyine yo kumva steps zose. Hanyuma ku munsi w'ejo nibwo yaje gutangaza ko rero yaje ku mwanya wa gatatu. Yego. Akaba yaserukiye u Rwanda bitari bibi rwose ni byiza. Yego. Ariko ikintu cyaje kugaragara muri comments kuko amakuru yose twayakuraga kwa Caspi n'ubundi. Ariko ikintu cyaje gutakuntangaza nabonye abantu bagenda bavuga ati what kubera iki aba DJs tuvuga ngo batamuhaye congratulations ego cyangwa se batigeze bamusupportinga ku rundi rwego nibyo ndi twavugaga ngo ihuriro ry'abahanzi ihuriro ry'aba DJ bari bariho bakabona umuntu agiye muri battle ya Africa byari biri guca ku mateleviziyo menshi ego kandi akomeye harimo na TV5 Monde n'amarushanwa aya marushanwa ni bayita DJ Battle Africa ahuriza hamwe aba DJ batandukanye bo muri ibi bihugu bya Afrika kuri iyi nshuro finale yagezeho ariyo DJ Caspi yari ariho uko muri kubibona finale yayigeze hasigaye aba DJ baturuka mu bihugu munani byo ku mugabane wa Afrika. Aya marushanwa akaba abera muri Cote d'Ivoire ni naho DJ Caspi nawe yari yaragiye yagiye mu mpera z'icyumweru gishize rero nyuma nyine yo kuvangavanga imiziki no kwiyegushimisha abantu DJ Caspi byaje kurangira yegukanye umwanya wa gatatu mu gihe umwanya wa kabiri wegukanywe n'umurundikazi yego uri ku ruhande n'umurundikazi witwa DJ Walda ni we wegukanye umwanya wa kabiri Caspi wa gatatu uwa mbere witangazamakuru twashakishije uwa mbere ntago bamutweretse ariko ibi bihugu byo muri West hari ukuntu byikunda hari ukuntu nyine Ruva nawe wabaye host gutes hanyuma icyo twavuga kuri iyi nkuru ni Counts kuri Caspi agarariye u Rwanda neza nabonye abafana yahakuye hariya yahakuye abafana benshi yahakuye abafana ibi aba ari ikintu kiba kimuzamuye ku rundi rwego kuko ni ibintu irushanwa ryabaye ku mugabane wa Afurika hose byatangiye batarahura buri wese akiri mu gihugu cye birangira bahuye urumva bavanga imiziki n'iki bikarangira yegukanye umwanya wa gatatu yahawe 300,000 by'amafaranga akoreshwa hariya muri Cote d'Ivoire ariko mu Banyarwanda biri mu 500,000 biri mu 500,000 y'amafaranga y'u Rwanda hanyuma reka tumubwire ngo congratulations DJ Caspi tumwe bwihuse ati bonjour mumeze mute Kid Gaju arambabaje cyane abahanzi nyarwanda bakeneye amasengesho tangiro yakore nyine tumwe aduhaye amakuru ya Clarisse Karasira twaramubuze pejo tuzaza tubafite inkuru yewe nabonye we n'umugabo we bakoze fondation Tiheli Jacobine mwambaye neza pe nsuriza Ivan ndamukunda cyane ni Marine hano Gasogi mwari mu gihe ntababonye kandi Gasogi hari ubutumwa kuri Facebook yego kuri Facebook witwa Defon KM yagize ati hello BTN ndumva bikaze pe none se Kid Gaju n'urwo rwego agezeho koko birababaje nukuri abahanzi bacu nta ndangagaciro bafite uwitwa Santiago Gabijeda
adukurikiye ngo ari muri DRC muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yagize ati Sali tunawafata 5-5 ni Gabi from DRC ya Bravo no batalamu witwa Witurije Jean Jean-Claude Vandame we yagize ati mukomere cyane mbakurikira nibereye hano Mozambique ndabakunda cyane wow abantu akunze bacu bose bari Mozambique natwe turabakunda cyane wa nyuma yagize ati yitwa ufite Yesu Simon Pierre yagize ati aherereye ikarongi ati turahabaye ibyo MCT no yavuze nibyo kuko iryo shyirahamwe ry'abahanzi ntacyo bakorera abahanzi keretse nimba babikora ntibimenyekane nk'ubu se nko muri ibi bihe bya COVID-19 bafashije iki kandi aho bakuraga baravuga shyize entre parenthèses bitaramo ati hahagaze ati uko nukuri iyi association iri ni y'abahanzi nabo n'abantu babiyoboye nabyo nabo n'abahanzi nabo rero ubwo ibyo COVID-19 nayo yabagezeho wajya gufasha nawe nyine bimeze neza ariko buriya nka association ni niyo mpamvu byitwa niyo mpamvu byitwa association areba mu babaye kurusha abandi muranihuza buriya twihuje ntabwo twakwiburira ibisubizo niyo byaba bikeye ariko byaboneka ngenewe ngo urugero rwa mbere byibuze bakoresha abahanzi amahugurwa y'uburyo bashobora kubona amafaranga cyangwa uburyo bashobora gucuruza ibihangano byabo mu gihe ibitaramo byahagaze icyo si igisubizo cyo ni igisubizo hanyuma ni abantu bose twabanye dore iminota yatugendanye mu kanya k'amakuru akoze cyane hanyuma tubibutsa ko amakuru yose mushobora kujya muyakurikirana nanone kuri website yacu ariyo y3btn.rw naho aya makuru yose aba yahageze yes mwakoze cyane rero mwese twabanye reka dushimire Kapo uri kuri technique ndetse na Murego Clovis uri kuri kamera asigaye show busy trend naho ku munsi wejo ku itariki ya mbere mukomeze mugire tuzahura mu kwezi gutaha bye ubwo tuzahura mu kwezi gutaha.